y'abasore b'inkotanyi babageragaho nta kwiganda nta no kunena bo basanze mu rugwiro rw'uzuye urukundo n'ubupfura baterejeragaho basanze bakabashyira abaganga ba RP inkotanyi bakoze umurimo wihariye ku buryo kuvuga bitaba ari ibintu bisanzwe Ubuzima ni ikintu gikomeye. Iyo bumeze neza rero ushobora gukora buri cyose gishoboka kuko nyine uburi muzima. Iki cyari ikintu ubuyobozi bwa RP inkotanyi bwari buzi neza. Rero kujya mu rugamba nyuma yo kurema igisirikare ndetse no gushaka ibikoresho byo kwifashisha ku rugamba. Hari indi ngingo ya ngombwa nongere ngo ya ngombwa cyane. Ariyo gushaka itsinda rikomeye ry'ubuvuzi ryari rigizwe n'abaganga b'inzobere. Ndetse no kubashakira ibikoresho bishoboka. Kimwe mu bintu byatumye urugamba rwo kubohora igihugu rushoboka. Nuko RP yari ifite abaganga bo ku rwego rwo hejuru. Babaye hafi ingabo ndetse na buri wese wari uri ku rugamba ku buryo mu rugamba rwo kwibohora wasangaga abaganga ku mirongo imbere y'urugamba bafite inshingano yo kurwana ndetse no kuvura ingabo zabaga zakomeretse kuri ingingo abaganga bo muri RP inkotanyi bakoze akazi ntagereranywa ndetse izina ryabo bongeye kuryandikisha ubutwari n'umurava by'agatangaza mu rugamba rwo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi aho abaganga bahuye n'ikibazo gikomeye cyo kwakira inkomere nyinshi zabaga zarokotse mu buryo budasanzwe abaganga b'inkotanyi bakoze akazi kagoye gusobanura ku ngingo yo kurokora ubuzima bwa benshi ku buryo n'ubu ngubu benshi baracyashimagiza bamwe mu baganga babitayeho navuga ngo isazi zatumaga hejuru yanjye nizo zatumye inkotanyi ziza kureba ikintu kiraho ngaho kuko ahantu hose narindi hatumaga isazi kuko nayo naraboze umutwe waraboze ahantu hose narabaye umunuko baraza baramanuka bakimanuka bahita bagera mu Masaka bamfata bamaze kumfata turazamuka banshyira mu gitenge bamaze kunshyira mu gitenge bampambire mu gitenge bampeka ku rutugu tuhita tuzamuka iyo ni niyo mpamvu tugiye kugaruka ku ruhare rw'abaganga mu rugamba rwo kubohora igihugu ikiri igice cya munani ku ruhererekane rw'ibiganiro bigaruka ku rugamba rwo kubohora igihugu iyi ni Intsinzi TV uwo wategura iki kiganiro mugiye kumva ni Bizimana Christian naho njye ugiye kukibagezaho ni Twirike Safari mbahaye ikaze ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite yahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite internet, nimusure Intsinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi, nimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo aya makuru meza akomeza abagereho. Intsinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha. Inkotanyi nge nasanze ari ubuzima. Inkotanyi nge nasanze ari ukubaho izama rero nzirikana aho mwadukuye inyiturano yanyu mubu yabiyihe mbere y'uko urugamba rwo kubohora u Rwanda rutangizwa hari hashize imyaka ine harangiye urugamba rwabohoye Uganda mu kiswe Uganda Bush War uru rugamba rwagizwemo uruhare n'abanyarwanda benshi ku buryo tariki 26 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1986 ubwo umujyi wa Kampala wigarurirwaga n'ingabo za NRA hari abanyarwanda benshi bagize uruhare muri iyo ntambara bari bahari nyuma y'uko NRA ifasha ubutegetsi abanyarwanda bakomeje kujya mu gisirikare ndetse no mu bindi bice kuko byagaragaraga ko hari ibyahindutse mu mibereho y'abanyarwanda maze mu mwuga w'ubuvuzi abanyarwanda bariyongera cyane ndetse bahinduka n'inzobere ku buryo urugamba rwo kubohora igihugu rwatangijwe na RP inkotanyi rwagiye gutangira hari abaganga benshi b'abanyarwanda bakoraga mu bitaro bitandukanye muri Uganda ndetse no mu gisirikare rwaho hari abari bafite izo nshingano mu bitaro bya gisirikare rero mu gutegura urugamba rwo kubohora u Rwanda hagombaga gutegurwa neza ibijyanye n'ubuvuzi ku rugamba kuko ni ikintu cyumvikana ko mu ntambara y'amasasu kuvura no gufasha inkomere biba ari ikintu cyangombwa cyane kuko izo nkomere zitabonye zitaho mu buryo buzima bizivira mu rupfu cyangwa se ubumuga bwa burundu butewe no kuba zitaritaweho neza ugasanga icyo gihe mutakaje abarwanyi kandi bakaba batanga umusanzu wabo mu ntambara rero ubuyobozi bwa RP inkotanyi bwari bubizi neza maze tariki ya mbere z'ukwezi kukwakira mu mwaka w'1990 mu gihe ingabo za RP inkotanyi zambukaga umupaka wa Kagitumba zitangije urugamba rwo kubohora igihugu zanambukanye n'umubare munini w'abaganga bagombaga kuvura ingabo zabaga zakomeretse mu ntambara zose za kinyeshyamba zabayeho RP inkotanyi no mutwe wari ufite abaganga bahagije kuko buri bato yagiraga umuganga wayo ikagira abaforomo n'abaforomokazi bamwungirije abari nabo bitaga ku nkomere mu gihe cy'imirwano bivuze ko aho imirwano yaberaga umusirikare ukomunitse yahitaga avanwa aho ngaho akomerekeye akabona ubuvuzi bw'ibanze ataranegekara hanyuma akagarurwa inyuma aho yashoboraga kuvurirwa
kenshi mu ntambara zisanzwe zirwanwa cyangwa se zagiye zirwanwa henshi mu isi. Wasangaga abaganga n'abaforomo ndetse n'abaforomokazi baba bitaruye imirwano cyangwa se intambara iri kubera ngo babone uko bita ku nkomere. Ariko muri RP inkotanyi mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu, abaganga nabo wasangaga bari ku murongo w'imbere ku rugamba barwana nk'abandi basirikare bose, ku buryo umusirikare wa RP inkotanyi yakomereka agahita agahabwa ubuvuzi bw'ibanze ako kanya, kuko bagenzi be bagombaga kumuvura babaga bari kumwe aho ngaho ku kibuga cy'urugamba rw'amasasu. Ubuvuzi bw'ibanze ku musirikare wa RP inkotanyi kwari ukumufasha gukomeza kubaho muri ako kanya, noneho kugira ngo abashe kujyanwa inyuma hatari urugamba aho yavurirwaga, noneho mu buryo bufasha akitabwaho byihariye. Iyo yamaraga kubona ubuvuzi bw'ibanze ahita agasubizwa aho abandi baganga bamwitagaho bihagije. Ukurikije uko mbivuze ku rugamba rwa RP inkotanyi, umusirikare wakomerekaga yavurwaga mu gisa n'ibice bibiri. Igice cya mbere aricyo cyari gikubiyemo ubuvuzi bw'ibanze bwahabwaga umusirikare ukomeretse ako kanya. Ubufasha bw'ibanze bwabaga bugizwe no kwihutira guhagarika kuva kugira ngo umusirikare wa RP ukomeretse adakomeza kuva amaraso. Ikindi cyihutirwaga iyo yabaga afite imvune kwari ukumushyira mu mbago ngo amagufa agume hamwe, immobilization. Ariko ibi byose byakorwaga yabanje kuvanwa aho ngaho yabaga yakomerekeye mu rugamba rw'amasasu, agashyirwa ahantu hizewe cyane ku buryo abaganga babaga bazi neza ko atakongera gukomereka mu gihe imirwano yabaga yakomeje. Icyiciro cya kabiri cy'ubuvuzi mu gisirikare cya RP inkotanyi cyabaga imirwano yabaga irangiye, aho hashakwaga ingobyi yabaga ikoze mu biti ihambiriwe n'imigozi, agahekwa akagezwaho yagombaga kubonera ubuvuzi bumwitaho igihe kirekire. Aha habaga hitwa Sikibe, ubwo nyine habaga ari mu bitaro. Mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu ibyo bitaro cyangwa se Sikibe, ibitaro byarwariragamo abasirikare babaga barakomerekeye ku rugamba byagiye bishingwa ahantu hatandukanye. Nk'ubwo urugamba rugitangira mu gihe inkotanyi zageraga ka Gitumba, ibi bitaro byahise bishingwa ka Gitumba nyine. Nyuma yo kurwana intambara inkotanyi zigatakaza igice cya mbere cyayo, noneho hakabaho kujya mu Birunga. Ibitaro byarwariragamo abasirikare babaga bakomeretse mu mirwano byashyizwe ahitwa kuri Gahinga. Nyuma yo kuva mu Birunga intambara igarutse mu bice by'Umutara no mu Kagera. Mu gihe habaga ibitero byo kwigarurira ubutaka bwiswaga santimetero, ibitaro byarwariragamo abasirikare ba RP inkotanyi byari bishinze ahitwa Karama na Mukoki. Mu gihe harimo haba ibitero byo kwigarurira ibice bya Byumba, ibitaro nk'ibi ngibi byashinzwe Rubaya ndetse na Gishamba Shayo. Rero mu gihe cya nyuma cy'urugamba rwo kwibohora, ubwo ni mu gihe cyo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi, by'umwihariko mu gihe intambara yari irimo ibera mu mujyi wa Kigali, ibitaro byari byarashinzwe muri CNID. Mu bijyanye n'ibikoresho nkenerwa ku rugamba, RP inkotanyi yakoraga ibishoboka byose mu cyiciro cy'intwaro, amasasu, ibyo kurya n'imiti bikaboneka kugira ngo urugamba rukomeze. Imiti nayo byari ikintu cyangombwa, ndetse no mu bitero bitandukanye inkotanyi zagiye zigaba zinavana imiti myinshi mu bitaro bitandukanye nko mu bigo nderabuzima bya Rukomo n'Inyarurema. Mu buryo bwumvikana kandi bufatika ikijyanye n'ubuvuzi bwiza ku ngabo biciye mu kuzivura no kuzitaho mu gihe zakomeretse cyari ikintu cyangombwa cyane mu gisirikare cya RP inkotanyi, kandi bitanzwemo itegeko na Major Paul Kagame wari umugaba mukuru wa RP inkotanyi mu rugamba rwo kubohora igihugu. Nta musirikare wa RP washoboraga gusiga mugenzi we wakomeretse atamugejeje ku baganga ngo bamwiteho, ibyo byari itegeko. Ku mugaba mukuru w'ingabo wa RP inkotanyi, umusirikare we yabaga afite agaciro ntagereranywa, niyo mpamvu nabo mu kwitanga n'umurava by'agatangaza abasirikare ba RP inkotanyi bakoze byose bishoboka kugira ngo babohore igihugu cyabo. Rero kwita ku ngabo byatumye RP kenshi itaragiraga abasirikare benshi mu bitaro, ahubwo bahitaga bakira vuba vuba bagasubira ku rugamba. Byanatumye umutwe ukoze ibiganza ku ntsinzi y'agatangaza yatunguye isi yose, ndetse unahagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Nkivuga Jenoside yakorewe Abatutsi, abaganga bo muri RP inkotanyi batabaye Abatutsi benshi cyane bagiye barokorwa ari bazima mu bice bitandukanye. Kuri ingingo hari benshi iyo badahura n'abaganga b'inkotanyi utwari kuba tuvuga indi nkuru, kuko byari ibindi bindi. Umwanditsi kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 mu Rwanda, Bwana Mahmoud Mamdani, mu gitabo cyise When Victims Became Killers, yanditse ko muri Jenoside yakorewe Abatutsi hakoreshejwe uburyo 46 bwitotezwa kugira ngo Abatutsi bicwe, burimo kubarasa, kubatema, kubashita ku bisongo, gusambanya ku gahato abagore, guca ibitsina abagabo no kubatwika, kubajugunya mu mazi ari bazima, kubakomeretsa mu buryo bushoboka, kubaga abagore batwite bakabavanamo abana, ndetse impinja zigakubitwa ku nkuta, ndetse na za grenade zatewe benshi ndetse zibasigira ibikomere, ndetse hari n'abahambwa ari bazima. Ibi byose byarakozwe n'ibindi byinshi ntabashije kurondora. Muri make ni uburyo buke bw'ubwicanyi wasangaga butarakoreshejwe n'abajenosideri. Bari barangajwe imbere n'ingabo za leta FARC icyo gihe zari kumwe n'interahamwe n'impuzamagambi mu mugambi wa jenoside wo gutsemba Abatutsi. Rero ibi bikorwa byose nk'uko mbivuze byahitanye benshi cyane, niyo mpamvu abasaga miliyoni imwe bishwe mu minsi ijana. Ariko nanone hasigaye inkomere nyinshi cyane zagiye zikomerekera mu bitero Abatutsi bagabweho.
izo nkume naho zabaga ziri kuhaburira kuko kuvurwa bitashobokaga mu gihe zabaga zigihigwa. Muri makibi ni ibihe bitibagirana mu babaye mu gihe cya genocide kureba Batutsi. Mu gihe rero inkotanyi zarimo zirwana zinahagarika genocide, gutabara barimo bicwa byari inshingano y'ubumuntu ntagereranywa bari bafite, aho bagiye bavana bihishe mu bice bitandukanye birimo mu mazu atandukanye, mu mashuri, muri za kiliziya, mu mashyamba, mu nzuzi, mu buvumo n'ahandi henshi Abatutsi bari bihishe. Iyo abasore b'inkotanyi babageragaho nta kwiganda nta no kunena bo basanze mu rugwiro rwuzuye urukundo n'ubupfura batejeragaho basanze bakabashyira abaganga ba RP inkotanyi, bakoze umurimo wihariye ku buryo kuvuga bitaba ari ibintu bisanzwe. Wasangaga abantu barakomeretse ndetse bamaze amezi abiri cyangwa atatu bagendana ibikomere byamaze kwangirika cyane, ariko rwose inkotanyi z'amarere zarabavuraga zikaboza zikabahanagura zikabaha imiti mu buryo bushoboka, ku buryo wasangaga ikintu cya mbere cy'ibanze ari gufasha abo bantu kugira ngo basubire mu murongo wo kurya, kuko babaga bamaze igihe kirekire batanarya inda yarafatanye n'umugongo. Ahangaha nta kintu ubuhanga bwa kiganga kugira ngo bafashe abo bantu babaga bamaze kurokoka kugira ngo basubire mu murongo wo kubasha kurya, kuko ubwabyo ibyo byabaga ari ikibazo gikomeye. Ubwo ibyo byabaga ari bikomere ku mubiri bitabaga byoroshye, hari n'ibindi bikomere ibindi byo ku mutima, aho babaga bamaze kurokorwa babaga bafite ihungabana riri ku kigero cyo hejuru ku buryo no gusinzira bari mu maboko y'abaganga cyari ikintu gisa n'ikidashoboka. Babaga bashikagurika buri kanya kubera ubuzima bwo guhigwa bari baraciyemo. Mbese muri make abaganga bahuye n'akazi karenze ubushobozi bwabo mu gihe cyo kwita ku bari bamaze kurokoka, kuko ubwo bagombaga kwita ku mibereho yabo mu mutwe no ku mubiri, kuko ubwabyo genocide ni ikintu kidasanzwe. Rero kwita ku bamaze kwirokoka nabyo bisaba imbaraga zidasanzwe, ariko nyine muri bwa butwari ntagiranywa bw'inkotanyi aba baganga bakoze akazi kabo neza, ku buryo n'uyu munsi hari benshi bagisingiza abaganga babitayeho nyuma y'aho abasirikare b'inkotanyi z'amarere babaga bamaze kubarokora babagejeje mu biganza byabo. Ndetse na nyuma y'urugamba rwo kubohora igihugu, abaganga bakomeje gukurikirana inkomere nyinshi zarokotse genocide yakorewe Abatutsi kugeza n'uyu munsi. Ishusho igaragaza kwitanga kw'abaganga mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu muri genocide yakorewe Abatutsi ndetse n'uburyo bitwaye nyuma ya genocide, ngiye kwisobanura nifashishije inkuru y'umwe muri abo baganga ari we nyakwigendera Retired Captain Ndahiro Rugani, wananditse igitabo yisinzira y'inzitane yo kwibohora kw'Abanyarwanda twifashishije mu gutegura ibiganiro by'uruhererekane bivuga ku mateka y'urugamba rwo kubohora igihugu. Wanatanzemo ubuhamya bw'abari abaganga ba RP inkotanyi mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu. Uyu Ndahiro Rugani yari yaravutse mu mwaka w'1951, avukira mu gace ka Barije mu karere ka Nyagatare, kimwe n'abandi Banyarwanda nawe yahungiye muri Uganda aho yabaye nk'impunzi ndetse aza no kuhigira amashuri yisumbuye. Aha rero yahigiye ibijyanye no kuvura. Uyu rero yinjiye mu rugamba rwo kubohora igihugu tariki ya 5 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990. Akigera ku rugamba ahise ajyanwa mu kigo cy'imyitozo cyari mu Kagera, abari hakorera akazi ke nk'umuganga. Uyu mu bitero bitandukanye rwananye na bagenzi be kandi aguma no kubavura. Yabaye muri za bato zitandukanye zirimo bato ya 17 yafunguye gereza ya Ruhengeri, ndetse no mu gihe cyo guhagarika genocide yari muri bato ya Bravo. Uyu yakoze akazi kenshi ari kumwe na bagenzi be b'abaganga ko kuvura abasirikare bagiye bakomerekera ku rugamba, ndetse n'Abatutsi bagiye barokorwa mu gihe cya genocide yakorewe Abatutsi bakazanwa ari inkomere ndetse n'intere bakeneye kwitabwaho. Uyu genocide yakorewe Abatutsi maze guhagarikwa yakoze imirimo itandukanye n'ubundi mu bijyanye no kuvura, aho ari umwe mu bayoboye ibitaro by'indwara zo mu mutwe bya Ndera, ndetse yanagize uruhare mu guhangana n'indwara zo mu mutwe zatewe na genocide yakorewe Abatutsi zari ziganjemo ihungabana ndetse n'ihahamuka. Kuri ingingo mu gitabo cyagarutse kuri nyakwigendera Munyandamutsa Nason, nawe wakoze akazi gakomeye afatanyije n'abandi baganga mu gutanga umusanzu ukomeye mu kuvura indwara z'ihungabana zasizwe na genocide yakorewe Abatutsi. Uyu Rugani yavuye mu gisirikare mu mwaka w'2001, yakoze imirimo itandukanye mu buvuzi kuko yanabashije kugira icyiciro cya 3 masters mu bijyanye n'ubuvuzi. Mu mwaka 2017 yinjiye mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda nk'umudepite, aza gupfa mu mwaka 2019 azize kanseri. Ariko igitabo yanditse cyatumye abanyarwanda benshi bamenya amateka y'urugamba rwo kwibohora nanjye naracyifashishije cyane mu gutegura ibi biganiro. Ariko byihariye n'umwe mu baganga benshi bagushimirwa bakoze akazi kihariye mu rugamba rwo kubohora igihugu. Mugarutseho byihariye nk'uhagarariye abaganga bagenzi be bitanze kuva tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990 ubwo urugamba rwo kubohora igihugu rwatangiraga, bagatabara ubuzima bwa benshi burimo bw'abasirikare, abarokotse genocide yakorewe Abatutsi, ndetse n'abanyarwanda benshi bari bafite ibibazo byinshi by'ubuzima nyuma y'aho genocide yakorewe Abatutsi ihagarikiwe. Abo bose ni abo gushimwa kuko bakoze akazi gahambaye kandi gakomeye katumye benshi cyane mu Banyarwanda uyu munsi ari abagabo n'abagore beza bahekeye kandi barerera u Rwanda. Iki kiganiro cyihariye twagikoze ku ruhare rw'abaganga mu rugamba rwo kubohora igihugu mu rwego rwo kuzirikana abo bose bariho n'abapfuye,
ariko bakoze akazi gakomeye kandi kihariye ko gutabara ubuzima bwa benshi mu rugamba rwo kubohora igihugu. Nangira iki kiganiro ngisoreje aha ngashimira mwese mwadukurikiye naho utaha mu bindi biganiro byacu. Uwo bategura iki kiganiro mwakurikiraga n'ibizima na Christian, naho njye wagitunganyije amajwi nkanakibagezaho nitwa Rick Safari. Mwakoze cyane, Imana ibarinde.